God have mercy upon us. Nitutunante ni manga n'umunani so n'umubiri we. None se mbwira, umeze neza? Umva ameze nabi, ndimo ndiyahurira utuntu turyohereye kuko mba ndwaye. Uriho ariko wabuze se? Ntabwo nabuze. Hari ko naguhamagaye se narakubonye? So telefone yanjye ihora iri, ubwo wampamagaye ndatimuka nari kuyibona. Maze iminsi mva mana yanjye ndi bize, ndi ibintu nari mugiyemo pe. Ni ukuri nari nagukumbuye cyane. Niba Kirasa. Ntabwo mana uriya we simperuka no kuvugana nawe. Why? Ntunamubwire. Kubera iki? Nkeneye kumuvugaho. Why? Man nyine ni umuntu utabona akanya, ni umuntu ntazi ukuntu ameze. Yego se. Rwose. Sha nanjye ameze neza. Ngo rero abizi ibyawe ni ibisubizo gusa sha njyewe. Wese. Umva, uriya muhungu sima nyine no kumuvuga. Sawa, ahubwo ushaka reka nkubwire bimwe nakubwiraga na mbere. Ngiye kuguha umukobwa wanjye inshuti. Ntumubabaze. Ntabwo namubabaza. Njye tuzabona no wa muhungu. Siko twararwanye mu rugamba, uri kubyumva? Ndi kubyumva, uzi ko yajyaga bitubwira iyo nkuru. Uzi intambara twarwanye? Akajya atubwira ngo papa susu, murumva? Ni njye yavugaga rero. Njye narasirwanye. Narasaga abanzi nkabona none igipimo cyara. Mu mutwe. Bya danger. Ahubwo se kuki utabaye umusirikare ngo usimbure siko sha? Njyewe ngiye kuzajya ejo bundi, nari ndi kurangiza kaminuza. Ujye urwanira igihugu cyawe cyakubyaye. U Rwanda agomba kurushyira ku mutima. Umva, ni ukuri Niko kw'Imana papa ku mutima. yatubwiye. Ah! Mufite ku muti ako uzaha umukobwa wande? Wawe. Umva akanyarwanda, reka nkubwire, mbabarira. Mbabarira ufate cya gikombe. Ufate ka kandi. Turi babiri ariko harimo mwiza n'umubi. Mbabarira. Man, gutya rero. Ah, nifitiye inzara. Mfite ishyamba, ifemba rya birabyo. Umunsi ndary'ibyana na None njye ntabwo uzi ifemba. Fungura, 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 Ntabwo fungura, uzi ifemba. fungura, fungura, fungura. Uri kunenza, man. Mwana wundi wowe. Banze bamwe. Ubundi abantu n'abangaba. Uri kudusunika. Oya, wirwana bro. Wirwana ibiri ibitwitishije urabizi. Kugira ngo tudasiri kureba. Ubundi izi mbiye ziba zigenda. Ndikubuza ngigira mwana dore. Reka ceceka wowe. Buriya niko biba bimeze nyine, sibyo? Si ushona. Ako umuntu najya mu gisirikare buriya najya mbicisha bishyi, buriya nkajya mbikosora. Ibyo byihoreye. Buriya bana, na buriya kiriya cya mbere umukwe koko. Kiriya si buriya Niyo mpamvu cyakoze. ni nayo mpamvu ngiye buriya. Niyo mpamvu narebye umusore nawe. Ariko nawe rero hari ikintu ubura mu buzima bwawe. Uzagenda wiyongereza urugingo. Ntabwo wajya mu gisirikare ureshya gutyo. Uracyafite ufite imyaka y'igihumbi kujya mu gisirikare. Njye Kubera iki se? Uzi ko nasigaye agiye gucamira. Sha nyine pole, niko Noneho ngo ukumva ngo sinzi ibyiwe, ngo yaragiye mbaze yaragiye aheriyo simeruka ejo ndi we yanahamagaye ndamwihorera, nta bintu bya stress ngikeneye. Uramwihorera nyine, ukamuvugisha, hanyuma nyine ukamuha agasuzana Undi nyine nta kundi si. Sha ntabwo nose nabigenza, numva nari mukumbuye se, kuki wanga? Ntabwo. Akazi karagutwaye, uragenda urabura. Karamiranye cyane siko Ariko njya mu nizeye rugo saa yine. Nizeye ko amafaranga wayagwije, kuko nta kuntu wakanga inshuti yawe ngo ugende wiburishe, ninguhamagara nkubure umbwire ngo ni shyashya, ubwo nyine amafaranga urayafite, ahubwo uranguriza. Yes. Dore baraza. Nzaguka kumubera ari gukumbuye. Akira ariko. Wow, bite se? Nari cyane cyane cyane. Meze neza. Iminsi myinshi. Kira nyine tuganire. Mwese ko mwaze kwicara hanze? Twanjye Kanya ntabwo urimo. Mumeze neza se? Mwese ko mwicaye? Ko mwaje kwicara hanze se? Muri gufata akavyo. Yego. Umeze gute se? Cumva warahindutse, wabaye mwiza, ewa. Byanyabyo. Ah, baby, nakubonye. Arya nari ngukumbuye mba baby narakubonye maze. None man yisuwe agashumba baby. Umugabo wakubyaye mubonye namushimira nkavuga ngo uyu mugabo yarakoze. Yarakoze. Ugabanya Zimubonye. Byumva rwose. Ni baby mwiza bw'Imana. Ese wasubiza gutyo? Baby nanjye. Ariko urafuha. Baby, ariko mu ngendo gikoze gusa ubwo nanjye ubwo nawe arafata Neza nanjye. Ariko man uzi se? Buriya nishaka gusohokana urabyumva. Ni tuzaba tubiganira, si? Kugera ku mazi. Tuzaba tubiganira, wowe tuzaba tureba Uzabona ukuntu time bimeze. cyane. Ariko nyine baby, njyewe ndi kumva nyine muri iyi minsi nshaka no kugusohokana. Usanga Usanga gusohokana tukajya kureba ibyo ari byo nyine. None se shaka kubona uzabona time neza. Ma nyine nubwo maze iminsi ndwaye, ariko Ndamuguha ewa. Ariko se nyine Ndamuguha Ariko ewa nakwemera, sibyo? Akaba n'abaturanyi bawe. Aba abahe aba Zambi. Izi ngizi sinzagigera dore hariya hirya Ndebera Zambi. Ako n'ubu ngubu nubwo nimureke mbabaze mwagigira bebe bebe wese. Ese baby iki ni Ceceka, ceceka, umva mutavuga ngereka manze mbirike, ceceka n'ubu wanjye geraho ibyo mwifata mukaza aha ngaha muntu umuntu ari kuganira niyo mwabona twicaye muri iyi nzu ntabwo mwava muze kandi wowe muze ibintu wowe muze buri kuzana muze ibintu aba ari kuzana. Murabona turabasubiriza. Wowe ceceka, wowe ceceka. Ibintu biri kubera Aha ngaha ngaha simukavuga. Muze Muze uri kureba nde mu marinete? Muze. Manjye nta kintu uretse gushika. Mugende mujye kunyura inzu, mugende, genda, genda. Kandi ibi ngibi turabikora. Mugende, mugende. Izi mbira. Twikomereze. Ko mutagenda, akira nabasabiriza naye muha mwana agenda nabasabiriza. Akira ariko ntukijijishe, akira, akira. Nabasabiriza, ababasabiriza mwanze se mwanze sana hano, sana hano. Nyuma. Sana hano. Iki baby ubu iki? Ariko ukuntu Muzenguruke. Reba akarungu babirishijwe ariko. Muzehe genda, muzehe, muzehe genda, muzehe mugende, genda wowe, genda. Genda. Uziko ibintu biri hano. Niko mutavuga. Ese byagenze bite? Nese. Nuko mu gihe umugore yararangije mpita amubwira, noneho nza kumubwira akahita asigera kuri mu gitondo ni azimuka. Mungu. Araje. Mungu, ubishatse wawe wicaye nawe hasi gatoya. Papa arakubwiye ngo icara, icara. Kugenda. Kandi jya wumvira abantu bakuru. Reka manze nguhanagure, reka manze nguhanagure. Araje arihuta. Papa, zana hano umufungo, zana hano umufungo. Wari umaze iminsi atambuka. Sopo. Bambwiye ngo mujye kwa muganga, bo ndamwihorera aragiye abwira. Ese papa mumeze mute? Abasi b'abahungu batunyuzeho mu kanya bakaduhutaza. Kino cyari kigiye no kunkubita. Ijaride mwicayeho ni iy'abanyoko. Ni iy'abaswo. Ariko ceceka. Yamufashe, yamufashe. Yamunsekera sha. Yamufashe. Maze mukome. Nitutunante. Ni imbaga. Ntuyirebe. Nini uyu munani isoni n'umubiri we w'igikara. Uzi ko aba bantu nabicaga mu rwego. Narabicaga. Niko tutunantete. Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki inarakaye na magramayi mama wasoma. Kugira amazi. None ndebe bimariye. Uzi ukuntu bano bantu baje kubera. Ibi ni ibiki bishyizeho? Niwabimbwiye. Inde. Yambwiye ngo nkuwutazi. Icara hano. Icara, icara, ugiye. Uragira igitekerezo cy'ubugoryi cyo kwirukanka. Si wowe wambwiye ngo utuzi. Icara hano. Nihagira umuntu wongera kuvuga hano uramuhaje. Ye! Ni soni! Uri guseka? Eh! Ese Ariko ubundi sha, ubundi muze, ubundi mubaze sha muze, yumvishe muze, ubundi wowe. Uvuze ngo ucisha. Subiramo. Subiramo. Ufite indangamuntu? Ntabwo uyundisha. Wakuze usubira inyuma mu buto bwawe uva mu nda cyangwa se ni ukubibona bigenda. Urongera kumunshigikira nawe. Leta nkumena urwo rugo rwawe. Yemwe nasaba umutwe gusa. Ntabwo ujya mushwanya icyucyo. Namwe mwadukobwa mwe. Muransebeje. Ariko Akundi muzehe. Ariko papa Jewe. Papa. Shut up! Papa, siko njye, siko ni siko wanyu kwa nyoko, okwa siko wanyu wanyegeraho. Uriya washatse kurwana nanjye uza amafaranga mfite. Eh? Inkwano 30 miliyoni naguhaye zinsubiza. Mwana we, narazinywereye. Batangiye kubateretera muri jardin y'iwawe. Niko Tsetse. Ubwo sinimbageza mu rugo Ndetse bizagenda. nari nkuzaniye umugabo. None iyi ngegera y'umuhungu. Nta soni. Wowe ubundi ndamanza ngucyane wowe ngukosoza amapanci. Umpisho agashinu k'agahungu. Cara hano vava wowe mutandukanye n'abandi. Hano! Si utwaze. Get down wa mushinga. Now! Papa. Down now! Yes. Ese wanjye kubaka. Umva nawe rero ubundi ngewe bano bene n'aba ngabo nibo twavidurishaga wese mu ntambara. Ubu ngubu tukwiye kumujyana muri Urongera jardin, gukora ku bakajya- mukobwa wanjye wowe. Wowe n'uruswere n'urutwere rubi wagira ngo uvidura wese. Leta nkuturitse ubwonko. Uri kunyumva wa gicucu we? Ko gasa gusa n'akanyahu. Ariko urabona ukuntu uyu mukaritasi yari yamenyeresha. Uri Abakobwa anyuze rero mu nawe. itishi wowe. Kambabwiza ukuri, ubundi mwari mwababwiye bano bahungu icyo ndicyo. Mwari mwababwiye. Niyo mpamvu baje kumva yuko nta n'isoni bagira banyureho. Ega yikaraga gukora ifite ibibazo bya nyabyo. Nawe ceceka wimvugiramo. Urongera nawe kumvugiramo nubwo uri umukwe wanjye. Urareba. Papa yarabimbwiye ibintu ugakora mu kabunda nyine. Umva rero mwa bakobwa mwe. Tete na tunamushakiye iki? Umugabo. Kandi inkwano naraziriye. Tutu. Muceceka. Tuntu. Uri mukuru, uyu ni murumuna wawe. Muri imanga ariko wavutse mbere ye. Si ubizi? Kandi nongeye kumbwira ngo ntabwo ukora iki? Ahiye nawe bigabo bya yundi subiramo. Wakubyaye si wabyaye washano. Uyu ni umugabo wawe. Mu kanya ndaje kumujyana. Reba uru ruba rukwicaye impande. Wagira ngo ni umuserebanya umwe wihinduranya umukara, umweru, icyatsi. Nta kintu nkubwira. Oya papa, njyewe nkunda. Kunda uyu muhungu nta n'umuntu uzaba atandukanye. Njye nta cyaha natakora. Sibyo? Rero kano karangiye gukora gatoya. Ntabwo kabuze.